Shuti muteza matuku la diuru muri huko na iwate guzaga mukanya yuko ninziza batumirwa turi bugandire ku kibazo cy'imiterere imiterere y'inzego z'ubutegetsi bw'ibanze bwa FPR imiterere ivangavanze icurikiranye ku buryo urwego rwombye gukorera abaturage nta mbaraga rufite ahubwo rukaba rwararengejwe imbaraga n'urwagombye kuba munsi yarwo rukontrola rubaza raporo bikaba urwo rwego rw'inama njyanama rw'abaturage rwarabujijwe agaciro n'imbaraga n'urwego rwa FPR urwego rwa FPR ishyiraho ni urwego nyobozi rero ariyo ihagarariwe na gitifu muri mu kagari ihagarariwe na meya mu karere mu kagari ndetse no mu murenge ihagarariwe na meya mu karere akaba ari ishyirwaho na FPR kandi akaba ariyo mu byukuri yigira njyanama abayirimo bakigira njyanama bakaba bari no muri njyanama ugasanga bibaye urwego rumwe kandi njyanama ntibikishoboye kubaza raporo urwego rwa nyobozi mwumvise ingaruka zabyo mu kiganiro cyabaye ejo kuri Flash FM radio yigenga yo mu Rwanda aho nyine n'abanyamakuru ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Bugesera nawe akaba yarahari akaba rwose nawe urebye yara atarabivugurushe shuti muzima matwi radio urumuri rero ndi kumwe na Emmanuel Senga ndi kumwe na Ben Mugisha ngira ngo mbasuhuze mwiriwe komera bwana Loise uratwumva neza ndabumva neza rwose ariko ngira ngo okay ndabumva neza rwose okay Ben Mugisha ikampara nawe uratwumva neza ndagusuhuje ndabumva neza mwana Loise ya ejo mwakoze ikiganiro cyiza ku buryo abantu bose bavuze bati nibyo kuko mwakoze isesengura ryiza ku byerekeranye na ruriya rwego njyanama abaturage bitorera ubundi ku nyandiko abaturage bitorera nabo tuzi ko batozwa babwira bati tora aha mu rwego rw'akagari noneho bamara kurushyiraho abo bakajya mu rwego rwo hejuru rw'umurenge bakitoramo na rwego rwa nyobozi no mu karere bakajya hejuru nabo bakitoramo nyobozi y'akarere ariko izo nzego twavuga ko zifite isoko ku baturage zikabuzwa agaciro ndetse n'ubushobozi n'urwego zo zagombye kubaza raporo no gukontrola izo nzego zo zikaba ari inzego zishyirwaho na FPR ku butegetsi inzego nyine za executive no kuvuga inama nyobozi mwumvise ingaruka mwana bisesenguye ejo neza na kimwe nuko no kuri radio twavugaga yo mu Rwanda nabo babisesenguye neza ibyo bikaba ari ibintu aho ikiganiro cy'uyu munsi ngira ngo tugikomereze akaba ari ibintu bigira ingaruka zikomeye akaba ari ibintu bigira ingaruka zituma abaturage icyifuzo cyabo kitagera ku butegetsi ngo cyumvikane ngo cyitabweho indi ngaruka ya kabiri ni uko uru rwego rufite imbaraga rwashyizweho na FPR rwo rugenda rugiye kubwira abaturage ibyo bagomba gukora kandi bidahuje n'ibitekerezo n'inyungu zabo byanze bikunze niyo mpamvu niho abantu bahera bavuga bati buriya butegetsi ishusho yabwo ni ishusho y'igitugu kuko abaturage ntibumvikana ijwi ryabo ntiryumvikana ikindi urwego rufite imbaraga rukaba ari urwo kubashyiraho igitutu ingaruka nk'uko tuzizi abaturage barakubitwa ba gitifu nibo bahagarariye nyine uru rwego nyobozi rushyirwaho na FPR ba meya
bakora amategeko bakayashyiraho batitaye ku byo inteko ishinga amategeko yavuze, batitaye ku bitekerezo by'abaturage bivuye mu baturage. Ikigero rwose ngira ngo dutange navuze iyo ndorerwamo turi bubireberemo akaba ari akantu giye kubumvisha none ahangaha aho mu mujyi wa Kigali, mu mujyi wa Kigali uru rwego nyobozi rutitaye byanze bikunze ku buryo njyanama ishobora kuba yo ivuga iti nyabuna, yavuga iti abaturage nyabuna nyabuna, ahubwo bo bashyiraho amategeko yo kuba bafata ibibanza by'abantu ngo batinze kubyubaka kubera inama igiye kubaho ya Commonwealth umwaka utaha. Noneho baravuga bati guhera ubu ngubu ibibanza abantu batabyubatse, abantu mwatinze kubaka ibibanza tugiye kubibanyaga, tubibambure, tubihera abandi ngo kugira ngo umujyi wa Kigali use neza. Abatashoboye gusana nabo niba bazabambura ibipangu byabo, simbizi. Nkabagira ngo nyine Bwana Emmanuel Senga nawe Ben Mugisha, mbere yo kugira ngo mbahe ijambo mba propose mbasabe twumve ayo magambo y'umwe mu bayobozi b'umujyi wa Kigali, Dr. Nsabimana Ernest, akaba ari vice mayor w'umujyi wa Kigali ushinzwe urbanisation na infrastructure, ni ukuvuga imirimo remezo, ibikorwa by'imirimo remezo n'imitunganyirize y'umujyi. We aho yavuze ati ubundi twarabitangiye ati ibyo bintu twarabibatse turi kubibaka, ati ntiyitaye ku by'abaturage bavuga bifuza, rwa rwego rwa nyobozi ubundi rwagombye kuba rwaratuye n'abaturage rugashyigikira ibyo abaturage bifuza ntacyo ruvuze. We ni ukuvuga meya na ba vice meya be twarabitegetse turi kubikora, turi kubishyira mu bikorwa. Nta mudepite ushobora kugira icyo avuga, nta inteko ishinga amategeko ntabyo batoye. Tuzi ko hari abanyamategeko bavuga bati ibyo bintu, ndetse no muri cya kiganiro bavuze bati ibyo bintu, hari ikiganiro cyabaye nayo cyahise kuri iriya radio Flash FM numvise ngira ngo ni hirya ejo cyangwa ejo, n'ubundi nyine bavuga bati ibyo ni ibintu bidakurikije amategeko, nta naho bifite bihuriye na constitution. Ikintu cyarantangaje nuko uyu munsi nabwo mukanye rwose ni ibintu bishyushye mu Rwanda, Maître Bernard Ntaganda nawe perezida fondateri wa ishyaka rya PS Imberakuri nawe amaze kunga mu by'ibyo bintu, avuga ati abaturage inyungu zabo kuki mutazi mu mujyi wa Kigali, inyungu zabo kuki mutazitaho ibyo bintu mugiye gukora byo kubambura ibibanza byabo, kubambura amazu, kubambura. Nta muntu ugifite uburenganzira ku mutungo we, mukabibambura igihe mushakiye, mwitaye gusa kugira ngo umuntu ishimishe bagashaka buhake babongereza. Ati ibyo bintu ntabwo bikwiye. Yakoze itangazo ry'ishyaka ry'ishyakarye rimaze gukora itangazo naryo ribyamagana, ariko reka maze mbumvishe ayo magambo aho rwose uwo muvisi meya avuga nyine ni ukuvuga urwego rwa nyobozi y'umujyi wa Kigali rutitaye kuri njyanama ishobora kuba ihari cyangwa ku bashinga amategeko bari mu mujyi wa Kigali. Reka tubaye twumva ayo magambo maze mbahe ijambo. Turabashuje mwaramutse muri iki gitondo. Amakuru atugeraho nuko mu rwego rwo gushyira mu bikorwa igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali no kubahiriza amategeko agenga imyubakire ndetse n'imitunganyirize y'umujyi, umujyi wa Kigali uratangaza ko ugiye gufatira ibibanza by'abantu bahawe uburenganzira bwo kubaka bakamara igihe batabyubaka, ndetse ukongera ugasaba n'abafite uburenganzira bwo kubaka ko bajya bagira vuba bagashyira mu bikorwa ibyo baba baremeranyije mu masezerano agenga uburenganzira bahawe ubwo basabaga ibyangombwa byo kubaka. Aha kandi n'abafite ibipangu bishaje by'umwihariko bica ku mihanda igera mu mujyi wa Kigali
imihanda yatoranyijwe twavuga nk'umuhanda werekeza Kanombe, umuhanda manuka mu Kanogo ukomeza za Remera. Abo bantu nabo barasabwa ko batunganya ibipango byabo bigasa neza. Birashoboka ko imitunganyirize y'ibi bikorwa remezo yaba ifitanye isano n'inama igiye kubera mu mujyi wa Kigali mu mwaka w'2020 izahuza abakuru b'ibihugu na za guverinoma bivuga ururimi rw'icyongereza. Kuri iriya mihanda hari n'ahantu wenda mubona n'amashansi amwe n'amwe asa nkaho yubakwa, ariko ugasanga hasize igihe kinini izo shansi zisa nkaho zahagaze. So ugasanga umwaka urashize shansi yaratangiye, ariko wajya kureba ugasanga nta kintu kigeze gikorwaho, imyaka ibiri nayo igashira. Ubu si uko bigomba kugenda, hagomba gufatwa izindi ngamba. Inama iri kubera i Kigali cyangwa nayo icogamo, iriya nama izaba umwaka utaha mu kwezi kwa gatandatu. Muvuga muti se ko muvuga ngo birihutirwa, mwatanga igihe bigomba kuba wenda byatangiriye. N'ubu tuvuga byaratangiye, ahubwo of course ni process, niyo mpamvu twabasabaga namwe mudufashe gutanga ubwo butumwa. Ariko ntabwo ari ibintu tuvuga ngo tugiye kubitangira ejo, ahubwo byaratangiye. Ni uko gusa turimo tubishyiramo imbaraga zidasanzwe. Ikindi kandi no mu rwego rwo kwitegura inama hari biba bigomba gukorwa nk'inama azira inama mpuzamahanga, hari biba bigomba gukorwa nawe ifite umushyitsi mu rugo iwawe, nagira ngo yaje mu rugo iwawe, hari ibyo ugomba gukora kugira ngo abyibura ase neza kurushaho. Emmanuel Senga, Ben Mugisha, murabyuviye mu magambo yuyu vice mayor wa umujyi wa Kigali, rwose aho avuga ati yigamba rwose, wumva ntacyo bimubwiye, avuga ati ibyo ntacyo bimubwiye, twarabitangiye, twamaze gufatira ibibanza, tuzabihuza dushatse. Ibyo ni ibintu bigaragaza umuyobozi udafite urundi rwego aha raporo imubaza raporo n'imikorere. Bwana, reka duhere kuri Senga we mukuru, nibyo mwana avugaga nejo Bwana Senga ko iyi nama njyanama yo ntabwo yabaye yamubazaga ibya raporo kandi ibariza abaturage, ntabwo yagombye kumureka ngo bagurishe cyangwa se batange biriya ibanza by'abaturage. Urakoze Bwana Loise, reka ndetse nshimire mugenzi wanjye Bwana Ben Mugisha, kuko ikiganiro twari twagiranye ejo yadusobanuye neza nk'umuntu waba uri mu Rwanda, uko inzego zigenda zikurikirana n'ukuntu zinjiranamo n'ukuntu zikorana. Abantu bose bumvise ko mu by'ukuri ya njyanama nk'uko wahoze ubisobanura ni ikintu kihariya ariko gikoreshwa na komite nyobozi, kandi tukaba wasobanuye neza ko komite nyobozi urebye n'abavantara naba ejo Ben Mugisha avuga ati n'abakada, mu by'ukuri ni uko mugomba kubyumva, n'abakada ba FPR baboherejwe muri biriya bice twita by'ubuyobozi, yaba umurenge, yaba kagari, yaba intara, yaba akarere. Abo n'abakada n'abakozi ba FPR bafite n'iyindi nshingano yo kuneka. Ahubwo niyo mpamvu usanga ngira ngo ejo twabitinzeho tuvuga tuti niyo mpamvu usanga abantu babatinya, ari abayobozi bagomba gukorana nabo urabatinya, abaturage bagombye kwitwa ko babagejejeho ibikorwa abaturage barabatinya ku buryo bya bindi bita imihigo babakanda bakabakamura, umuturage adashobora kwinyagambura kuko babatinya. Ibyo bintu rero ugasanga ariho wari ku butegetsi bwubatse. Ibi bintu kandi ntabwo ari bishya mu butegetsi bwa FPR, kubera ko no muri za ministeri usanga hari ministeri ku izina, ariko akaba ari uwundi muntu utanashobora kunabona ari ugendesha ministeri, ku buryo ministeri adashobora gukora ikintu atabanje kujya kumubaza. Uburyo bwose bwo kugerekeranya ibintu n'ibintu bazi cyane ariko birumvikana, kuko ntibashaka ko igihugu kigenda nk'uko abaturage bakeneye inyungu zagombye kukivamo, barashaka ko kigenda uko babiteganyije. Aha niho hari ikibazo cya mbere. Tugarutse kuri ibyo
byo gushaka kuzagurisha biri abibanza ikibazo umuntu ahita abona nuko habuzemo kuganira nabo bitwa abayobozi b'umugi nabanyiri ibibanza ngira ngo mujya kuranya ntabwo tukikumva neza umenye uvuye ku murongo bwana Emmanuel Senga kandi warutangiye kutubwira ibintu byiza cyane bitwigisha byinshi sinzi niba wabugarutse ku murongo Emmanuel Senga uranyumva arahara ariko ntabwo byumvikana neza reka afite harimo telefone okay harimo telefone yajemo narimbabwiye ni ndaza kwisubiza nyuma iyi telefone ije rero ihagarika Skype busanzwe wakomeza igitekerezo cyawe cyari cyiza igitekerezo nari nshatse kugaruka noneho kuri muri audio twumvishije yiriya nama bari batumiye mu burugumestre wa burugumestre cyangwa se meya wa Bugesera kuri Flash FM hari ahantu undi waruri mu kiganiro yavuze ati ibintu byitwa PBCC biriya bavuga ko inyandiko zizibandwaho mu gutegura ibikorwa bizakurikira yenda ibyo bize ukabona izo nyandiko barazikoze ariko barangiza ibikorwa bigiye kugera mu minsi mike bakaba babibwira abaturage mbese akamwe ibintu byo kubasekuranya kandi barafite igihe cyabo cyose ni kimwe rero na hano ntabwo biba gusa kuri za meya cyangwa se mu turere two mu giturage n'umujyi wa Kigali niko bimeze abantu bafite biriya bibanza mu mujyi wa Kigali ni abantu bazwi babaruye bafite amazina yabo none barababwira bati nimutagira gutya nimutubaka amazu ibibanza turabibambura tubigurishe ahangaha wakubaza uti nibabigurisha yenda iyo meri y'umujyi wa Kigali zunguka ariko umuturage azabahombye ariko kandi wasubize amaso inyuma ukareba utese ko nayo leta yigeze kwirukana abaturage bo muri iriya Kiyovu y'abakene ibyo rwose haracyari icyanya hagomba kuba ahubwo harajemo n'imparage barabirukanye abantu bagenda shisha itabona ngo bazi ko baterankunga barero bakagura biriya bibanza babacaga ngo za miliyoni zo kubyubaka abantu bo byose birabananira ese leta yo ntiyagombye ahubwo kuba itanga ibisobanuro ukuntu yirukanye abantu noneho ibintu bikaba bisigaye ari ishyamba icyo kintu ntabwo wagitekereza ikindi cyava iyo baza kumva ibitekerezo by'abaturage bari kubabwira bati abaturage bari kubabwira bati ni mwe muturetse babahaye amafaranga make nkuko bamwe menye batari barangiza no kuyabona ubundi rugero ni nk'abari bo muri ibyo bavuga ngo ni banyahe abaturage babwira abantu bo muri Nyobozi bati mureke twigumire mu mazu yacu cyangwa se muduha amafaranga ingurane tujye kwishakira aho tuba ariko Nyobozi yavuze ngo ibi bibe bityo ntibumve ijwi ry'umuturage ikindi kandi nta n'indi nama ivuye mu baturage yagombye kuba bafiteho ubushobozi niba ibasaba raporo bashobora kumva ni ukuvuga ko urwo rwego rw'inama iriya njyanama ntaruhari ntibaringa izo ni ebyiri rwose ziyegasha urugero rwa gatatu birebye amazu ke sosiyale urabona biriya byahoze ari ke sosiyale byubatse amazu menshi cyane noneho bakayashakamo amafaranga bakayabura ubungubu barimo kwingingira abantu bagenda bayagabanya ibyo bintu byerekana ko ari umushinga wizwe nabi kugira ngo barunde amazu i Kigali ariko batateganyije uko ayo mazu azagenda agibwamo n'abantu mu by'ukuri ni ibintu byahombeje igihugu kubera kuri ya kisosiyale yatanze amafaranga n'ay'abaturage bagomba kuba yahabwa kubera ko bageze mu zabukuru ariko ubungubu ngo baranayabuze nta muturage ubona amafaranga ya kisosiyale yatanze ibyo rero byose bikaba biterwa n'iki iyo ugiye kureba abantu bafite ibyo bibanza hariya kuri ziyabo uriya nkengero y'umuhanda uva i Kanombe abo bashaka kugira ngo bazerekane ko ngo ari heza cyane
umuturage wabita ikibanza akabatubaka ntabwo ari ubundi bumanzi ntabwo ari ubundi bugome nuko ubushobozi bwe bwagabanutse ubushobozi bwe bwaragabanutse kumwoheza kugira ntabwo afite ubwishingizi no kugira ngo babone indi guzanya ya banke abo bantu bari kugukoreshwa inama mbere bakiga icyakorwa byaba ngombwa akavuga ati niyo mushaka gukomeza ibibanza tubashyigikire mubona amafaranga y'iguzanyo ariko mu by'ukuri bukaba habaye ibintu byo kuganira ikiri muri kiriya gihugu rero ni igitugu gusa ibintu byose bazi ko bishoborwa n'igitugu akaba ari abaturage mu by'ukuri bafite ingorane kuko nta muntu barengera n'umwe igitugu kibari hejuru impande zose guhera hejuru kumanura ku nzego zibegereye none ugasanga ndibaza ko mugenzi wacu Emmanuel Senga ashobora kuba yongeye kugira abamurogoya kuri telefone reka duhe ijambo Reverend Ben Mugisha nkubaze nti ese ko FPL imaze imyaka hafi imaze imyaka 25 ku butegetsi kandi kigeraho ndumva ha mu myaka 2 cyangwa 3 nibwo yahise ishyiraho ziriya nzego yahise ihindura ibintu byose uburyo igihugu cyari kiyobowe byose yahise bihindura ishyiraho buriya buyobozi bwayo bw'izo nzego ziturutse ku baturage bagakora nk'aho izo nzego ziriho zivugira abaturage ariko ugasanga ni baringa bashyiraho izo nzego zihina iz'abaturage noneho iza FPL za nk'abakada zigizwe n'abari abakada nyine bo FPL yatumye mu turere twa cyangwa se mu izo nzego z'ubutegetsi z'ibanze ugasanga aribo bafite ijambo bakikora ibyo bashatse nyine nkuko twabivugira muri zingero twabigaragariza muri zingero mu mujyi wa Kigali n'ahandi n'ahandi ntabwo ari mu mujyi wa Kigali gusa no mu tundi duce tw'igihugu nako niko bikorwa niyo mpamvu ubona bakubita bica bafunga bambura uwo bashatse nibyo bigaragaza nyine leta z'igitugu ese kuki FPL buriya ubona yashyizeho buriya butegetsi bumeze kuriya kuki nyuma y'uko inzego abantu batandukanye batakira abaturage amaradiyo nk'uko kuri radiyo urumuri dutakira abaturage kuki FPL idashobora guhindura buriya buryo bwo gutegeka ni ukubera iki ngira ngo hari uburyo waba uzi FPL wenda kundusha wabanye nayo itegeka nk'uko wabidusobanuriraga ejo kuki FPL yakoze buriya buryo bwo guteka ukeka ko ari ukubera iki kuki idashobora kubuhindura Bwana Ben Mugisha urakoze Aloyse kandi reka nshimire na mugenzi wacu Emmanuel ku bitekerezo byiza aramaze gutanga kandi nawe ngushimire nk'umuyobozi w'iki kiganiro ndamukije abakunzi ba radiyo urumuri abadukurikirana mwese bifuriza ijoro ryiza bari hano iwacu muri Afurika abari ku migabane bukeye bagiye mu kazi abatwumva bari mu mamodoka abatwumva bari mu mazi wabo ndabaramukije mwese reka nusubize ikibazo gikomeye cyane Aloyse umbajije utese kubera iki FPL kubigiyeho itigeze itagihindura imikorere yayo hari ibintu bimwe abantu bajya tujya hari nabyita kwibeshyaho cyangwa tutajya twumva ingoma zose zibayeho zivuye mu ishyamba zitandukana n'ingoma ziteye kudeta itewe n'abantu basanzwe bari mu gihugu cyangwa ingoma zishyizweho n'abaturage biciye mu matora cyangwa hakurikijwe amasezerano runaka iyo leta igiyeho kubera amasezerano ayo masezerano yabayeho arakurikizwa kuko kenshi habamo bimwe mu byumvikanyeho reka ntange nk'ibyo kureberaho nk'iyo amasezerano yarusha aza kubahirizwa Habyarimana nahite yicwa genocide iba mu Rwanda nibaza yuko hari ibintu byinshi biba bikorwa neza kuruta uyu munsi
ariko abantu bayoboye urwanda na abantu bamenyereye intambara nabwo ari abantu bamenyereye negotiation cyangwa kwicara n'abantu bamenyereye icyo bita order koko urwanda nago ruyobowe n'abasivile ruyobowe n'igisirikare n'igipolisi iyo bivuze rero ngo urwanda ruyobowe n'igisirikare n'igipolisi no kuvuga iki ibintu byose babikoresha brutality ni itegeko na kugirwa inama na kumvikana na no kumva ni gitugu nimba rirasa nago nago mu gisirikare cyitwa igitugu kuko niyo principe ya y'igisirikare ya nibyo nago niko cyubatse niko kigomba kugenda so abanyarwanda bose binjijwemo uwo mwuka wo kuba bagendera ku mategeko nka y'igisirikare niyo mpamvu ubona umwana wese arangiza senior 6 cyangwa secondaire bamutwara mu ngando akajya kwiga akajya gukora amafunzo agakora training nk'igisirikare akiga kurasa akagaruka akaba umuturage n'ukugira ngo oda niramuka isohotse cyangwa itegeko risohotse yo kubaza ngo bimeze gute kuko mu gisirikare hari ijambo ryo bakoresha rivuga ngo oda siyo maombi risobanura ngo itegeko ntagaru gusaba nabwo baba basaba no kuvuga ngo urwanda kugeza kuri isa nago rurayoborwa n'abanyarwanda cyangwa se rurayoborwa n'abasivile urwanda ruracyari mu ntambara kuko ruyoborwa n'igisirikare so niyo mpamvu ubona abaturage barakandamizwa rero guhindura nago bishoboka kuko umusirikare ntahindura ahubwo yiyongera kosi yiyongera kwiga iby'igisirikare uwari uzi kurashisha imbunda ntoya yiga kurashisha imbunda nini kandi uko yiga kurashisha imbunda nini ko aba yigwa n'ubugome n'ubukoryo bwo kwica no kugira nabi so nabwo rero iriya government ishobora guhindura igihe cyose urwanda rutarayoborwa n'umusivile uvuye mu basivile uzi umubabaro w'abasivile uzi uko bafata abasivile nabwo umusivile azagenda imbere ya meya warangije kaminuza avuye mu ngando akajya gukora training y'intore akambara combat akambara imyenda ya gisirikare akaba azi kurashisha SMG narangiza bavuge ngo uwo nguwo umuturage usanzwe azajya kumubwira ngo ubutaka bwanjye urabutwara so icyo nicyo kibazo gihari mu myaka 25 u Rwanda kuva rufashwe genocide irangiye ntabwo rurayoborwa n'umuntu wumva cyangwa ugirwa inama cyangwa ugishwa inama ruyoborwa n'itegeko kandi ritabanje kumvikanwaho niyo mpamvu ubona ubuyobozi bwinshi n'abayobozi benshi bariho nk'ibishushanyo nta burenganzira bafite bwo gufata imyanzuro sinzi niba ngerageje kubisubiza nk'uko warumbajije iyo analyse yawe rwose ni nziza ubusesenguzi bwawe nibwo rwose nayo ndemeranya nabwo kandi buranumvikana rwose burimo n'ingero ntabwo birasobanutse ari giye wari n'abadukurikiye rwose ndibaza ko twumvise icyo washakaga kuvuga kandi gisobanutse nibyo koko biragaragara ko FPL biri yikora ntabwo ari ukwibeshya ntabwo ari ubuswa ntabwo ari ukutabona ko abaturage bakandamizwe ahubwo nuko ari bwo buryo bwayo bwo kuyobora niko udusobanuriye rwose neza kandi birumvikanye Emmanuel Senga hari icyo wagira ngo wongereho bwana Ben Mugisha reka twumve Ben Mugisha hari akantu yagira ngo yongereho kuri ya NRICCN noneho dusubize ijambo Emmanuel Senga ya navugaga ni rero nabwo biriya bintu bizahinduka kuko iyo witegereza abanyepolitike b'abasivile bagerageje kuvayo barafungwa kubera ko ni itegeko
iyo umuturage avuyeyo akavuga ati rwose wacu n'abanga bavuye kuvuga mu makuru rwose wacu hano na mashanyarazi urashabye igihugu arafatwa akanahabwa briefing iyo ni no kuvuga ngo urwanda kugira ngo ruzaje ku murongo nuko igisirikare kizemera kikarekura ubutegetsi hanyuma ubutegetsi bukajya mu maboko y'abaturage ngirango nicyo navugaho nti nago bizahinduka nibizanahinduka igihe cyose ubutegetsi bukiri mu maboko y'igisirikare urakoze kuri uwo musozo kuri uwo mwanzuro uhaye analysis yawe kuko nibyo sinzi wabagira izindi ngingo zitandukanye rwose kuko bigaragara neza kandi byumvikana bakurikije ningero Emmanuel Senga wumvise ubusesenguzi bwa Reverend Ben Mugisha ndetse nawe warogowe uri kutubwira nyine kuri ziriya nzego za FPL wasoza igitekerezo cyawe niba hari n'icyo wunganira Ben Mugisha noneho tukagimbere mu kiganiro urakoze bwana Loizi nagira ngo nisegure ku badukurikiye kuko ni ikibazo cya telefone yinjiye mu kiganiro mumbabarire ariko narigeze no ku musozo w'igitekerezo cya mbere gusa yenda aho ntari navuze nuko biriya byo kubaka mu Rwanda bahatira abanyarwanda kubaka urabona abanyarwanda bubatse uriya mugi nta sinzi yenda abari bo kuko kugeza ubu ntabwo ari amazu za etaje zamuka ntabwo umuntu yakwerekaga ngo akubwire ati uyu muntu wubatse biraruhije kumenya nyir'inzu hariya ariko biriya kubaka mu Rwanda muri buriya buryo bimeze nka bombe ishobora kuzaturika igihe icyo ari cyo cyose ndetse yatangiye guturikira bamwe kuko hari abarimo kugenda bagurishwa imitungo yabo ku buryo butateganyijwe kubera ko bishoye mu bintu byo kwaka amafaranga y'inguzanyo biturutse kuri umuco wacu w'abanyarwanda wo gukoperana ibyo na muvandimwe Mugisha ejo yarabivugaga nyine ko ibintu byose bakora ibintu byo gukoperana none ugasanga niba umuntu yubatse inzu akayikoramo ivuriro undi nawe arashaka gukora nkawe akayikoramo ivuriro gutyo bigaherekana niba undi yubatse hoteli undi arashaka kumwigana ugasanga amahoteli akurikiranye inyigo yabyo ugasanga ni ntoya cyane kandi bibajyana ku isoko ritoya utavuga uti iri soko ry'u Rwanda aya mafaranga nshoyemo azigara mu gihe kingana gutya nibura ari ibintu bikomeye urabona ko nk'abanyamahoteli barahangayitse kugira ngo babone abantu baza kurara muri aya mahoteli babanza kujya abafite ingufu bafite abantu bajya kuvana abantu ku kibuga cy'indege baba barabaterese bakiri no hanze wa wundi wa yubatse yiganya abandi adafite izo ngufu arahagwa icyo nicyo nshaka kongera ku byo navugaga mbere ngarutse rero ku gitekerezo mugenzi wanjye Ben Mugisha avuze neza cyane rwose ko nadusobanuriye ko mu Rwanda nta kintu tugomba gutegereza kizahinduka igihe ubutegetsi buzaba muri rwego rw'igisirikare ibyo ni ukuri kwambaye ubusa nta n'ikintu umuntu yagombye kurenzaho niko bimeze gusa yandi icyo nakongeraho gitoya ni ukugira ngo abanyarwanda bumve ko FPR hariya nk'inyuguti eshatu FPR yinjira mu Rwanda abantu twari turi mu gihugu Rwanda Louise urabizi ukuntu twayishyigikiye rwose tuvuga tuti tubabonye abantu bavandimwe baje tugiye gufatanya guhindura batubwira ko bazanye demokarasi ingingo zabo umunani zaje kwiyongera ya cyenda batubwira ko bazanye demokarasi tukumva ko abantu baturutse hanze bababaye buriya nta kundi rwose bazanye demokarasi ariko byaje kudutangaza tubona cya kintu cyitwa FPR twari twiteguye kimirwa n'igisirikare noneho ubu bikaza gusigara n'umuntu ukize umuntu umwe ibi bikaba binasobanurwa n'ukuntu abantu binjiranye na FPR bari abayoboke bayo bamwe bayivuyemo bamwe bakayivanwamo bamwe ndetse bakanicwa ku buryo uba babashe kuyihunga bayivuga bati nazo twaratangaye kiriya kintu twabonye mu Rwanda ntabwo aricyo twazanye ntabwo FPR mubona mu Rwanda ntabwo ariyo migambi twari dufite ni ukuvuga ko hejuru y'igisirikare kiyobora kiriya gihugu hari ikindi kintu cyahimbwe n'umuntu ari nawe mukuru w'icyo gisirikare ikintu yashyize imbere y'abanyarwanda cy'abaringa bagomba kwinjiramo noneho kikabumbatira ibintu byose kimeze nk'uruziramire rwafata inyamaswa rukazimiragura zose noneho rukabipakira mu nda
uzare umuntu uhunga ni we mwabashe kujyanamo imbugi itagake bagasoka mu yuka ibyo birashoboka ariko ubundi igihe cyose akiri buri butegetsi bwa gisirikare nkuko umuvandimwe yabivuze Ben igihe cyose harimo FPL utazi ukuntu ikora uyurebye amasoko yayo ukareba ahiva n'imitungo ukareba ubutegetsi kiraho ni ibintu bidasobanuka nta nyandiko ibaho yabyo niyo byo bavuze ngo barabyanditse bafite ahandi hani iyo bita ngo gouvernement parallel ikora n'iyo ya gouvernement abantu babona ugasanga umuntu ahagaze mu mwanya ngo ari muri gouvernement ariko amateka azakurikiza aratangwa n'undi bref reka ngabikira hangaha bwana Louise kuko ikiganiro cyacu kiba gifite yendi gihe gitoya ariko nagira ngo nshimange ibyo mugenzi wanjye avuze ko ahubwo aho gutekereza ibintu byose abantu bakirwa barira bari bakwiye ukuntu buriya butetsi bwahindurwa niyo rwose nicyo kintu cyonyine gishobora kuvuga kiti u Rwanda rushobora kwizera ko ruzongera kugira ikindi cyerekezo nuko bwahinduka bidahindutse bizakomeza kuri murakoze cyane Emmanuel Senga urakoze Revera Ben Mugisha kuri izo analize mukoze ndetse n'ingero mutanze ingero ngira ngo tugumbeho usibye ko umuntu yavuga ati none se kwirwa umuntu abivuga wabivuga iki kandi ariyo kamere niyo kamere yiri ya leta yiri ya ngoma ya FPL n'ukukandamiza n'ukutumva abaturage n'igitugu ariko rero ukukandamiza gye ntibimbuza kuzakomeza kugutangarira kuko iyo mbona bikabije cyane ngewe mbona ari urukoza soni ari ikintu giteye isoni cyane kumva imvugo ya buriya buyobozi bubwira ubuyobozi bwa FPL bubwira abanyarwanda bati twebwe tukunda abanyarwanda twebwe dukorera abanyarwanda twebwe icyo dushaka ariko mu mikoro mu ngiro ugasanga ibyo bintu bidashoboka kuko tugumye kuri urugero rwa bari abantu bari kwambura ibibanza nkuko mwabyiyumvira mu buyobozi w'umujyi wa Kigali bivuga we ntabwo aryiminwa we ntabwo abivuga ku buryo bugoragoje aravuga ati impamvu tubibambuye nuko abongereza bagiye kuzaza gukora inama hano muri ya muryango duhuriyemo wa Commonwealth agashyiraho akadomo ati ntabwo twitaye ku nyungu za nyumwe bw'abaturage ko tubambuye ibibanza ko bibababaje ku imiryango mbabarire ku imiryango yanyu izahababarira yuko abakomokaho batazabona igisenge aho muzabubakira ibyo ntabyo twebwe dukeneye twebwe nk'abategetsi ba FPL ibyo twebwe ntacyo bitubwiye inyungu zacu nizo kunezeza bari yabongereza bazaza kutureba babongereza ntabwo bazaza kureba abaturage ntabwo ari bazaje kureba umujyi wa Kigali no bazabaje kureba ubutegetsi bwa FPL nibwo rero buvuga buti ni inyungu zacu turi guharanira tubambura ibyanyu ibyo mutunze kugira ngo dushimishe abongereza ese dusubiye kuri Ben Mugisha ibyo bintu umva atari urukoza soni uri n'umukozi w'Imana ubutegetsi nk'ubwo hari igihe ushobora gukandamiza abaturage ariko kubakandamiza ukanabyigambaho ukabakina ku mubyimba ukababwira ko ntacyo bakubwiye ubundi warangiza ukongera ukababeshya uti twebwe turabakunda ese urwo rukundo rushingiye ku ki bwana Ben Mugisha urakoze cyane Aloise reka dukubwira abakunzi bacu nti mudukurikirane kandi namwe muduhe ibitekerezo ngiye kuvuga mu buryo bubiri ndavuga mu buryo bw'umuturage mvuge no mu buryo bw'umukozi w'Imana reka mbanze nshishe iri tangazo ubwami bwa Yezebeli n'umugore we Yezereli bwavuyeho kubw'umuntu umwe witwaga Naboti ntabwo bwavuyeho kubera iyindi mpamvu bwavuyeho kubera poroti ntoya cyangwa se ikibanza gitoya cyane kubera ko cyeraga umwami aracyifuza asaba Naboti yuko bagihinduranya
nabo taramubwira ati ntabwo mva kugataka ka sogokuru na sogokuruza kuri gakondo yanjye. Umugore wafata decision nkingi yafashwe Kigali ati genda amwambura, abwira umugabo ati rya uryame uri umwami ufite ubushobozi. Umugore afata urwandika arandika ararusinya, baragenda bafata na voti baramwica, bamwica kubw'ubutaka kubwa gakondo ya se na sekuruza bari baramusigiye. Imana ituma umuhanuzi aragenda arababwira ati uwo ahimbwa zarigati ya maraso ya Naboti niho zigiye kwirigatira na yawe Yezebeli. Niki ushaka kuvuga? Ubutaka ni ikintu gikomeye ku buzima bw'umwana w'umuntu. Niyo mpamvu mu Rwanda babyita umunani. Ni ikintu kirangiza icyumweru ku munsi wa munani kikakugira umumaro cyangwa kikakubika. Ubuzima bw'umuntu bushingiye ku butaka. Ibyo kurya, amazi yo kunywa, kugeza umuntu apfuye, ubutaka budahari ntago bamuhamba mu kirere. Nabo bose biyemera nta n'umwe bajya bahamba mu kirere. Ubutaka niyo gakondo y'umuntu. Biyavuga mu gitabo cy'Itangiriro yavuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu. Bibiliya ikatubwira ngo Imana ifata ibumba akondo, irangije ifata ubutaka imubumba mu butaka. Ubutaka niho umuntu yavuye. Iyo ukoze ku butaka ubukoze mu jisho ry'Imana, one two ubukoze ku buzima bw'umwana w'umuntu. Muri make nago nje kubwiriza, nashakaga kumenyesha abariho barakina n'ubutaka cyangwa na gakondo z'abantu bitegure ko abazimu b'imiryango na gakondo zabo bari buze kubambara batari buze kubakira. Kangaruke rero nk'umuturage aho navugaga nk'umuntu w'Imana ufite ubwenge arumva, ndabizi na n'izo constitution bagenderaho n'amategeko bakoresha n'ibiki byose, na tegeko na rimwe ridashingiye kuri Bibiliya. Amategeko yose constitution zose ziriho ku isi izo ngerageje gusoma zishingiye kuri Bibiliya, zikorera kuri Bibiliya, ibintu byinshi bikorwa biri kuri Bibiliya. So nashakaga kuvuga iri jambo ni meya narindi wona mureba kuri televiziyo nonanga mu kiganiro bamuhamagayemo mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda avuga ngo twafashe umwanzuro wo kwambura abantu gakondo zabo bari buze kugwa kuri Naboti. Abana biwe ntabwo Imana ibuze kwemera ko bicwa n'inzara. Reka ngaruke nk'umuturage mvuge kuri iki kintu cyitwa brutality cyangwa se icyo narindi ndavuga cyitwa itegeko ritwara ikintu cy'umuntu utamubajije, utazi uko yakiruhiye, utazi aho yagikuye, utazi nuko yakibonye. Mu myaka yashize kuva mu gihe cy'umwami kugeza mu 2000 ngira ngo na gatatu cyangwa na kane, umunyarwanda yari afite ubutaka arubwe. Hano mu Buganda niho haba ubutaka bw'umwami hakaba ubukode, ariko iri iwacu mu bice bya Gisoro, ibice by'iyo ngiyo, muri bice bugaruka za Nkore n'ahandi, ibyo bintu babikuyeho barabyanga, ubutaka busigaye ari ubwa abaturage. Ariko hano mu gice cya Buganda aho bamwe muri bari abategetsi babaga nyirango ni nacyo bakopye, batanga icyo bitarizi y'imyaka 50 ubutaka bari ubw'umwami ariko ukagira icyo bita ikibanza. None nicyo cyaje mu Rwanda. Mu Rwanda ukagura pariseri yawe niko bacita, ukagura ntuzi ikibanza cyawe, wamara kukigura bati tuguhaye lizi y'imyaka 99 kandi utemwe akabyaramwe
umwami yagarutse ari ari kugira ngo ubutaka buhinduke ubw'umwami ariko ukabyihangana ukavuga uti imyaka ijana nibura ubutaka nzaba ngize icyo mbukuramo reka mbireke babona yu none babonye yuko nibyo nabyo bidahagije bati nu nakari gasigaye umuturage ko yarasigaranye reka inzara imwishyire kimwe reka tukamunyage. Leta ifite ibibanza nahoze nganira n'abantu Kigali kuri telefone. Leta ifite ibibanza hari hasi mu Kanogo bitarimo ikintu na kimwe bitanakoze neza. Leta ifite ibibanza mu bice bya Remera bitanakoze neza. Leta ifite ibibanza Kanombe bitarimo ikintu na kimwe byuzuye ibyatsi. Bambwiye ibibanza leta ifite bambwira ahantu henshi ifite ibyo bibanza kuki atari byo babanje gukoreraho bakaba bashaka kubanza gukora kutuntu dutoya bageze kuri revo ya Dawidi yarebye mukawuriya afite abagore igihumbi yareba akagore umugore umwe wa Uriya gasirikare gatoya katani cyo gafite akifuza umugore umwe afite abagore igihumbi kwifuza iki kintu ngira ngo ndashaka mere nk'ukizingamo katoya nago ndibuze kukivugaho cyane ariko ndashaka kuvuga tageti cyangwa impamvu ibateye ibi bintu ntabwo batagetinga abanyarwanda basanzwe ahubwo bagikoze mu muyoboro wo gushaka gutwara ibintu by'abantu batari hasi batari mu gihugu abo bitaga ngo ni ba diaspora batubeshye tugende i Rwanda tugura ibintu byacu hanyuma tuzabyubake nyuma ugatora udufaranga utwukoze uri hanze y'igihugu ukirukanka mu Rwanda ngo ujye guteza igihugu imbere ukagura warangiza ugagaruka mu diaspora gushaka utundi dufaranga kugira ngo uzajye kuhubaka uyu munsi icyo bari baratagetinga ni ibibanza by'abantu ba diaspora abantu bo muri diaspora munyumve neza mwibuke yuko ari mwebwe mwaguze kandi mukagura ku biciro byo hejuru mukagaruka hanze kujya gucishura kujya ngo muze mwubake ikintu kiri ku ibintu biri ku standard nkuko babyifuza mu gishushanyo mbonera uyu munsi mukaba mwarashyizeho ibikomera cyangwa se barashyizeho inzitiro muri izo nzitiro mu imbere niho bari bararunguruka barashaka gufatira iyo mitungo y'abantu bara diaspora bagiye bagura kugira ngo babe ariyo baha batwara kandi nabo nta kintu bari buze kwakoresha kuko iminsi isigaye kugira ngo Commonwealth ize ni mikeya ntabwo nabo baba bamaze kubaka aho hantu. Icya kabiri nshaka kuvuga ni ugushaka kwica umuturage noneho akicwa n'inzara completely kuko ibi bibanza biri hafi mu mujyi ntabwo ari by'abantu bifite umuntu wifite ntabwo ashobora kuba yarahise iki kibanza cye gutyo kandi abenshi muri ibyo bibanza bigera kuri 50 byavuzwe biri mu mujyi wa Kigali abenshi muri bo ni abaturage birukanyweho aho hantu n'ubundi basenyerwa amazu yabo bavaho bajya gushaka ahandi hantu bari barindiriye yuko babona ubagura. Umwe mu baturage naganiriye nawe atashatse ko nshyiramo uw'amajwi yiwe atanashatse ko umuvuga izina yambwira ijambo umwe mu bategetsi yashatse kumugura ikibanza kiwe kiri ahantu ntari buvuge amuha amafaranga miliyoni 25 uwo musaza arayanga ashaka miliyoni 32 arangije amubwira ngo azabura inka n'ibyuma. So bimwe mu bibazanira no gufata decision nk'izo zirimo umujinya w'uko bashaka guhenda abaturage birukanye hanyuma abaturage nabo bakanga kugurisha ikingiki nawe waragewe uwo muntu amufite ntabwo namuha leta y'u Rwanda ariko nkagewe nk'umunyamakuru ushobora no kumuha interview nkahindura amajwi ye yarimbwiye
ko uwo mutegetsi yanamuhamagaye akamubwira ngo kuwa hanyimye aba ngiye kwatwarira ubuntu. So nge navuga ngo perezida wa Repubulika yakagombye kwinjira muri iki kintu, kuko aba bantu baje kudutwarira gutuma ubutaka bwacu butwarwa n'ubundi nibo bakoronije ibi bihugu, bakubita abantu inkoni, bambura abantu inka, barya amagi bakatubwira yuko twemwe tutakwiye kurya amagi, baturyaho amavuta y'inka ari twebwe tuzikama, bakanywa amata bakatubwira ko tutemerewe kunywa amata. Abo n'ubundi ubukoroni nibwo bugarutse kugira ngo banyaga abantu. Nimba komonosho ije mu Rwanda bihuriye n'ibibanza by'abanyarwanda, ese iyo miri hagati mu bibanza by'abanyarwanda, ese kubera iki batabanza ngo bakore habo cyangwa bayishake imihanda myiza yo bakoze iyo birirwa berekana ku ma TV baba ariyo bacisha ba komonosho, cyangwa batware mu birunga bajye kubereka ingagi? Kuki babereka ibyo bibanza by'abanyarwanda bitubatse? Reka tubaze Emmanuel Senga nawe icyo avuga kuri umuyobozi w'igihugu cyacu uvuga yuko ngo ari umuyobozi wirirwa yigisha abanyafurika yuko ari panafricanist, yuko ngo abanyafurika bagomba kwitunga bakihaza batagomba kugira icyo bakenera cyangwa se no kugira icyo bitwararika cy'abazungu. Noneho yarangiza gutanga ayo masomo we ugasanga ibikorwa bye arakorera abo bazungu, arakoresha ijisho ry'abazungu, atitaye ku nyungu z'abenegihugu be, atitaye ku nyungu z'abanyafurika. Ese uwo mu panafricaniste Emmanuel Senga ntabwo we umukemanga muri izo principe ze yigisha zitandukanye n'ibyo akora? Urakoze Bwana Loise, reka nshimiye na mugenzi wanjye Ben urangije kudusobanura rwose duha n'ingero zifatika. Umupanafricaniste uvuga njyewe nkeka ko yashatse kumuba ariko byaranze, kuko hari nubwo yigeze gushaka kwigiranya ngo na Nyerere, ndetse yongera no gushaka kwigiranya na Mandela, ariko abantu bavuga ati ibyo bintu ni kurengera rwose byaba ari ugukabya. Ndetse uribuka ko yagiye kubyumvisha abantu muri Afrika do West, kuko basaga nk'abo bafata nk'icyitegererezo, ariko muri ino minsi ibinyamakuru bituruka muri biriya bihugu bya ruguru byo muri Afrika do West, mu Afrika y'Iburasira y'Iburengerazuba, birabyenda byerekana ko ibintu byose byavuzwe ku Rwanda ari ibintu byambitswe amasura nibaringa. Hari ibinyamakuru byinshi byatangiye gutobora birimo kubyandika. Mu yandi magambo, uyu mupanafricanisti ubishaka we birazwi neza, biragaragara abantu bose barabibona ko umuturage ntabwo amuhangayikishije. Ikimuhangayikishe ni ishusho ye yereka abazungu. Hari umuntu uherutse kuvuga ati uyu muntu ni umwa agent, ni umuntu wa wundi w'umukomisiyoneri w'abazungu. Wamuganiriye by'ibintu akora ukareba ukuntu abaturage bo mu Rwanda bibagiranye, ukareba ukuntu amasoko yose ibintu byose bifite akamaro kugera no ku butaka. Ejo twavugaga ku butaka ko ari mama w'umunyarwanda, ni mama w'umuturage uwo ari we wese, n'ubutaka ukabona arabufasha buhaye nk'umuntu w'umukire ngo aza abutemo nk'ibisheke, ibyo bishinzwe bizera mu gihe kingana iki, akavanamo abaturage bose bahingaga mu tujumba n'udushyimbo bakeguka muri cya gihe cy'umwuma mu kwezi kwa kane kwa munani kwa cyenda, abaturage akaburaho bamanuka ngo bajye kuba bahinga utuntu twazabaramira. Uwo muntu wamuvuga ko akunda abanyarwanda gute? None se iyo ureba biriya byitwa parike nasiyonali y'ibirunga, ukareba amafaranga bashyizeho kujya gusura izo ngagi, amafaranga ubwayo bayabara mu madolari gusa, ni ukuba ko nta munyarwanda uzigera ajya gusura izirangagi. Icyo ni ikintu kimwe kigaragara hariya. Iyo ureba ibikorwa byose, ayo mahoteli za serivisi bavuga byose biba bitunze amaso abanyamahanga ngo bikoreshwe n'abanyamahanga. Ibyo bintu rero bikumvisha ko ubuyobozi dufite hariya muri kiriya gihugu twavuze ko mu bundi bwagomba guhinduka, kuko ntabwo ari ubuyobozi bw'abanyarwanda. Mbere na mbere ntabwo bwatowe n'abanyarwanda, n'ubuyobozi bwa gisirikare nk'uko mugenzi wanjye yabivugaga.
gutorwa n'abanyarwanda n'ibyo bagenda bakambika amazu y'amatora bakashya abantu ku matora ntabwo ari ubuyobozi bwatowe ibyo birazwi nta muntu wabishidikanyaho icyo kino kikaba giyamagara ku banyarwanda ko bashakashaka ukuntu babona ubuyobozi bwabo bubabereye bunyuze mu matora ndashaka kubasiga mu kiganiro mu kanya gato nagira ngo ngire ku kibazo bari babadutse ko tubivuga bimaze iki ndibuka ko utangira iki gice cya gatatu bavuze ko tubivuga none ubu bimaze iki birakimaze kubera ko abo bose bafite ubwo butegetsi biba baturage yumva Loizi bakumva Ben bakumva Emmanuel bakumva nundi abivuga bavati biba abantu bazi ibyo dukora barabibona barabibwira abantu bazi n'ubundi bazi neza ko abaturage babibona ariko abaturage batatinyuka kuyivuga baravuga ati rero bari abantu barabivuga ubwo babivuga nabo abaturage bari hari imbere baragenda bakanguka uzagira uburyo ukabona umuturage murahanganye ariyemeje murahanganye ibyo bintu rero ni ngombwa kuba tubivuga bitewe ubwo babariya genda ubugome babishyiramo buzakomeza abayobore bakomeza bakora ibikorwa bibi ariko bitabujije ko babyumva kandi bitabujije ko nta muturage ahumuka wa muturage akavuga ati burya koko hari abantu barebera kure bakabivuga ibyo rero birasaba ko tukwaho tuyongeramo imbaraga tukategura ibiganiro nk'ibi ngibi tukazana abantu bafitemo ndetse n'ubushakashatsi babikozemo tukazana babibayemo byabayeho byose tukabisunikira rimwe bakumva ko bihari ko tubize ibyo binzatuma batekereza yenda kabiri ubwo ndumva nta uciye mu ijambo barabivuga rwose no mu gihugu ndakubwira ko icyo kiganiro nabyumvise kuri Flash FM barabivuga mu gihugu nakubwiye mu kanya yuko Maitre Bernard Ntaganda yanditse itangazo ry'ishyaka rya PS imbere kuri nawe ibyamagana itangazo rifite hano imbere yanjye ryasohotse mu kanya avuga ati mu ngingo ya kabiri y'iryo tangazo avuga ati ishyaka PS imbere kwibutsa leta y'u Rwanda ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga ry'u Rwanda kwambura bya kiboko abanyarwanda hitwajwe impamvu iyo ariyo yose bifatwa nk'icyaha cyo kwica itegeko nshinga ry'u Rwanda ingingo ya gatatu yavuze ngo ishyaka PS imbere kwidasanga kwambura rubanda umutungo wabo mu rwego rwo kwimakaza isuku kubera ngo gusa u Rwanda rwitegura kwakira inama ya Commonwealth ari urwitwazo rwo kugira ngo icuze abo banyarwanda umutungo wabo maze ugabire abato nibayo cyane ko bigaragara ko muri Kigali hari ahandi hari ibibanza byinshi byananiwe kubakwa hakaba harabaye ibihuru nyuma yaho rubanda rutegetswe kwimuka shishitabona nibyo navuga rwose ibi nibyo najya ngo mushimangire icyo gitekerezo cyawe kuko reba nkariya muri Rugenge muzi imyaka imaze abaturage barahavuye barahavanga shishitabona ndetse bakabava batanabahaye ingurane ariko ugasanga bakare leta ikareka siho honyine ni hirya no hino leta ikareka maze hakaba ibigunda ngira ngo harimo ikintu cy'ubugome Emmanuel Senga ubugome burimo kubera ko wa mugani iyo bari abantu utabakunda ikikorohera ni ukubagira ubugome kugira ngo mu by'ukuri washaka kubatana mwegera abadashaka kuba hari uwamwimenyereza iyo udashaka kuba umuntu akwimenyereza uramukangara umwereka ubugome ibyo kintu nicyo kiyobora buriya butegetsi rwose iyo urebye uko ibintu bakorera abaturage nkaba nagira ngo mbasabe uruhushya mu ndekure ndumva nasoza mvuga ko ibintu biri bacyari mu maboko y'abanyarwanda abanyarwanda nibo bagomba kureba ingamba bafata bakareka ibintu byo hari ikintu njya mvuga nk'abanyarwanda nibareke kugira ubwonko bwabo bibutsindagiraho barafu niba bureke butekereze nabavuga ntibahebera urwaje guhera urwaje nicyo kintu cya nyuma kibaho urumva Maitre Bernard avugira hariya ejo twamutangagaho urugero na Madame Victoire Ingabire ntabwo yiyanze aravuga kubera ko abyemera abanyarwanda nabo ntibemera ibintu bigomba kubakorerwa basohoka babivuge gahoro gahoro yenda batangira ngenda avuga nimutangire mujya mu mihanda ngo batabarasa ingunga imwe mutangira gahoro muvuga muti
wowe muyobozi undi ruhande kuki ushaka kunkandamiza kandi utemera ko ngiye ngukana niba icyo ushaka kugukorera icyo ushaka kugukorera kuki ngiye utakinkorera bahere kutwe utuntu duto duto ahasigaye ibintu bizagenda bishoboka yene nabo bafite ubwo butegetsi barimo kugenda banakora mu myaka ega hari igihe bizajya gutyo ukabona n'imyaka irabahagaritse abantu batagombye no kubasunika cyane ndumva nagiye ngumbashimire muma uruhushya ndaharamenye ruke mukandi murakoze ni giye gushimiye Emmanuel Senga rwose urakoze cyane kuba waje kuduha ibitekerezo byawe muri irisesengura byatugiriye akamaro byatweretse byinshi byaduhaye urumuri kuri bibazo bitandukanye ahubwo rero nange nkwifurize umunsi mwiza aho iwanyu muri Amerika kandi ngira rwose ko inkunga yawe kuri radio urumuri izwi kandi ihabwa agaciro cyane urakoze cyane wirirwe murakoze cyane Revera Ben Mugisha natwe reka dusoze iki kiganiro ariko nanone twibaze kuri kira kintu cya leta y'u Rwanda ivuga ngo abaturage baraneye kubaka ibibanza ariko yo ubwayo ariyo byaraniye mbere kurusha ibindi kandi twavuga nk'ikibuga cy'indege cya hariya mu Bugesera ese kira kibuga cy'indege kimaze imyaka ingana iki ese chantier ya gari ya moshi imaze imyaka ingana iki leta nayo ari ibintu byayinaniye kubaka kuki yumva ko umuturage we bitamunanira noneho akazagerageza gushaka kwisuganya mu gihe bimushobokeye akaba yakora umushinga we kuki leta yo ishobora kumva abaturage iriya leta menya rwose idashaka ku idakorera abaturage ku mugaragaro nshuti mukuri kiri radio urumuri mwakoze mwa guhitamo radio urumuri uyu mugoroba ngira ngo ibiganiro twabateguriye bifite byinshi byabunguye ikiganiro cyacu rero twari turimo kireka tugisoreze hano ikiganiro aho twavuze ku nzego z'ubuyobozi zahizweho na FPR nyuma ya genocide yakorewe abatutsi aho FPR yafashe ubutegetsi kumbunda yarangiza igashyiraho ubutegetsi igahindura ibintu byose ubutegetsi bwari buriho mbere nk'uko bwari bwubatse ubutegetsi bwareberaga abaturage bwari bushingiye ku matora bwari bwemeye demokarasi isesuye FPR ikabihindura igashyiraho ubutegetsi mu by'ukuri bufifitse bw'abaringa buri mu inzego zirebera abaturage zitariho zitafite n'icyo zikora ahubwo muri bwo hihishemo umugambi wo gushyiraho inzego FPR y'ubwayo yishyiriyeho buza zigategeka iz'abaturage bishyiriyeho zo ntizigire icyo zikora icyabivuyemo nuko abaturage nyine bakandamijwe bakajya ku kiboko nkuko Maître Bernard Ntaganda yabivugaga bakayobozwa igitugu bakayobozwa inkoni gukubitwa abagitifu ba b'inzo nzego nyobozi bagakubita abaturage bakaba brutaliza bakabakoresha ibintu bibakandamiza bitoteza abaturage bibabangamiye noneho leta yo ndashaka kuvuga FPR na perezida wayo bakigaragaza mu magambo yuko ngo ari abantu barebera abaturage yuko ngo ari abantu bakunda Afrika badashaka yuko nabagashaka buhake abazungu ngo babakungu badakorera inyungu z'abazungu zabagashaka buhake ariko mu bikorwa ugasanga nk'iki ngiki cyo kuvuga ngo abaturage babambura ibibanza byabo kubera inyungu z'Abongereza kubera ko bazaza mu nama i Kigali bakumva ko ari ibintu bihwitse nk'uko mwabyumviye uyu mumeya abyemera bakumva ko ari ibintu biri byo ariko ntawe bihuriye n'ubuyobozi bukunda abenegihugu bacyo burebere inyungu zabo kurusha uko burebera inyungu z'abagashaka bake
ubutegetsi bwa FPR rero bukaba uri ubutegetsi bukorera abagashaka buhake kurusha uko bukorera abanyarwanda, bikaba byagaragajwe n'ingero nyinshi twahawe na Reverend Ben Mugisha, bikaba byagaragajwe n'ibitekerezo n'ubusesenguzi bwa Emmanuel Senga. Tukaba rero uwo mwanzuro ariwo sorejeho, ariko tuzakomeza no kwerekana buri gihe akababaro k'abanyarwanda mu gihe kazaba nk'uko kazaba gahari, kuko niyo ntego niyo nshingano ya societe civile, kandi Radio Rumuri ikaba ari ijisho ry'abanyarwanda, bikaba ari n'umunwa w'abanyarwanda bavugira karengane. Ibyo rero tukaba tuzabigarukaho buri gihe uko tuzajya dufata amagambo, ntabwo tuzabirambirwa rwose, abantu bari ku butegetsi babyumve nabitegura kubufata nabo babyumve yuko mu gihe abanyarwanda inyungu zabo zizaba zikanamijwe, ntabwo Radio Rumuri izahwema cyangwa birambirwe kubavugira. Nshuti mutize amatwi Radio Rumuri, rero reka dusoreze ibiganiro byacu by'uyu munsi hano, amasaha aragiye bibaye saa mbiri nako saa yine n'iminota mirongo ine ibuzeho amasogonda 15. Nkaba mbararikiye kuzagaruka n'ubundi ku biganiro ejo tuzabategurira, ejo tuzabagezaho kuri ya saa ya saa moya y'Umubiligi, akaba ariyo saa mbiri za nimugoroba ku isaha ya Kigali. Mwese rero mutwumvira abari mu Rwanda, mukunze kutwandikira mutubwira ko mudukurikira neza, kandi inyungu zanyu zacu abanyarwanda akaba arizo duharanira. Nkaba mbabwiye nti murara haryana, abari mu mahanga namwe amahanga mwakiri ku manywa namwe mugubwe neza aho muri hose. Mwese nkaba mbifurije imigisha y'Imana na hejuru.